ibihe byiza cyane ndasuhuje mwebwe mudacikwa na gahunda zitandukanye za The Trending 250 turabakunda n'ukuri hanyuma ngo ayikaze cyane muri iki kiganiro gitangiye mwaka 2024 ariko kandi mbanze na kwifurize ishya n'ihirwe muri uyu mwaka dutangiye uzababere uzakubere imfura mu myaka kandi uzababere uw'ibyishimo n'amahoro Ikaze rero mu kiganiro cya none aho tugiye gusubiza amaso inyuma tugasubira mu mwaka w'2023 tukareba mu by'ukuri ese uyu mwaka usize iki mu bastar ariko cyane ku ngingo y'ubukwe tugiye kureba ubukwe bw'abastar bwabaye ariko bukavugisha abantu cyane ku mbuga nkoranyambaga bukagarukaho cyane mu bitangazamakuru kubera impamvu zitandukanye z'ubwo bukwe nyine Ni use rero ku mwanya wa gatanu ubukwe bwavugishije abantu benshi cyane rw'ubuhu ariho ubukwe bwa Bishop Gafaranga ndetse na Annette Murava Bishop Gafaranga cyangwa se Habiyaremye Zakari yamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga kubera ibitekerezo bye byihariye akunda gutambutsa ku ngingo zinyuranye aho akenshi agaragara kuri za channel za YouTube zitandukanye zikorera hano mu Rwanda n'abatanga ibitekerezo ku ngingo zitandukanye Annette Murava ni umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana aba bombi rero biyemeje kurushinga babihamiriza imbere y'imiryango inshuti n'abavandimwe tariki ya 11 Gashyantare umwaka 2023 rero yuko ubukwe bwabo bumaze kuba byavugishije abantu ku mbuga nkoranyambaga n'ahandi henshi hanyuzwa ibitekerezo abantu bati ni ubukwe butunguranye abandi bati Bishop Gafaranga utandukanye n'umugore mu minsi mike yagurya itambutse ntabwo yakabaye ahita akora ubukwe gutya nk'umukozi w'Imana kuko niba yita umukristo bati ibi ngibi birahabanye gusa Bishop Gafaranga yaje gusubiza aba avuze ku bukwe bwe bavuga ko ngo ari ubukwe butunguranye nguranye avuga ko ngo uwe ntacyo abona cyatunguranye mu bukwe bwe kuko ngo bwagizwe mu ruhare n'inshuti ze ndetse n'umuryango mu kubitegura ikindi kandi ngo nta muhango wigeze usimbukwa mu mihango yose ikorwa mu bukwe bityo rero ngagasanga ibyo kuvuga ku bukwe bwe butigeze nyine bumenyekana mbese nyine bwatunguranye avuga ko ibyo ngibyo ngo nta shingiro bifite ubukwe bwabo kandi bwongeye kuvugwaho nyine kubera ko uyu nguyu Bishop Gafaranga yari amaze igihe gitoya cyane kitarenze amezi kibarirwa mu mezi bwose atageze no ku mezi atatu atandukanye n'umugore we Bishop Gafaranga yaje no kubyemeza rwose ko yatandukanye n'umugore we ariko rero kuba yari isakora ubukwe nibyo byavugishije abantu benshi agitandukanye umugore bamwe bati ashobora kuba yarafitanye umubano n'uwo mugore uba wamushakanye ubu ngubu kubera ko abantu bahurizaga ku mu kuvuga ko mu mezi make ya gutyo ataba yamaze kwemeranya n'undi murwa bazarushinga ndetse bukaba banamaze gushinga ubwo rero ni bimwe mu byatumye ubukwe bugarukaho ku mbuga nkoranyambaga ariko Bishop Gafaranga wasubiza ko ngo urukundo ari urukundo kandi ko kuba yaragize ibyago urugo rwe rwa mbere rugasenyuka yagize ibyago yavuze ko kubyarira iwanyu ari ibyago n'ibindi bintu byinshi cyane yarondo yavuga ko ari ibyago kandi rero umunyabyago kadakwiriye gutereranwa ntabwo ngo bakwiriye kuwongerera ibyago n'ibyagarutseho Bishop Gafaranga rero na Annette Murava kuri ubu ngubu bakaba babanye rwose neza umwaka usoje bameranye neza cyane twababwira ngo urugo ruhire hari ku mwanya wa gatanu ubukwe bwavuzwe cyane ku mwanya wa kane ni ubukwe bwa nde uburiyo mu kanya gato yandaje dukomeze ntugikuri ngarukanye rero umwanya wa kane w'ubukwe bw'abastari nyarwanda bwavuzwe bukagarukwaho cyane ubukwe bwa Kelly Uwineza w'itsinda Makenzi ndetse na David nawe w'umusirikare abangaba rero ubukwe bwabo bwavuzwe kubera ko bombi n'ubundi basanzwe ari ibyamamare hakiyongeraho kuba Kelly Uwineza aba mu itsinda rya Makenzi itsinda rya Makenzi ni itsinda ricuruza imyenda ryamamaye cyane hano mu Rwanda ni imyenda yitwa Zoe Design Rwanda ni ikigo cyitwa Zoe Design Rwanda gicuruza imyenda yitwa Zoe ni ijambo rituruka mu rurimi rw'ikilatini risobanura ubuzima aba rero
rero barabamaye cyane mu gucuruza imyenda ariko kwamura kwayo kwarushijeho ubwo umwe mu bagize itsinda ari we Nishimwe na Umi yabaga Miss Rwanda mwaka 2020 ibintu byatumye itsinda rya Makenzi itangira kuvugwaho cyane yari yavuzweho ko bavuga ko iyo Makenzi yapromotingwaga cyangwa se yamenyekanishwaga na MTN bikaba ari nabyo ngo byazamuye Miss Naomi ariko ibyo si byo byanzinduye nje kwivugira ku bukwe hano ubukwe bw'umwe mu bagize itsinda rero ni Kelly Uwineza uretse Kelly Uwineza iri tsinda rya Makenzi rigizwe na Uwase Pamela Loana Brenda Iradukunda Uwase Katia Kamari ndetse na Uwineza nyine nimaze kuvuga Nishimwe Naomi mu gihe Kelly Uwineza ari nawe uyobora iri tsinda Kelly Uwineza rero akaba yarashakanye n'umusirikare Second Lieutenant David Nsengiyumva ukinira ikipe ya APR BBC ubukwe bakoze ku itariki ya 24 z'ukwa gatatu 2023 n'ibindi byatumye ubukwe buvugwaho no kuba yitabiriye ibyamamare nka Jules Sentore uzwi cyane mu kuririmba gakondo niwe waririmbye muri ubu bukwe yasusurukije abari babwitabiriye mu gihe Tito Rutaremara bamumaye muri politiki y'u Rwanda ari we wari umusaza cyangwa se umusangwa mukuru wasabwaga umugeni ibyo rero byatumye ubwo bukwe buvugwa mu kanya gato yaturagarukana n'ibindi byavuzwe ku bukwe bw'abasitari nyarwanda ariko noneho tureba ubukwe buri ku mwanya wa gatatu ni mujye kuri Hanyuma rero ku mwanya wa gatatu ubukwe nyarwanda bw'abastari bwavugishije abantu benshi n'ubukwe bw'umuraperi Betray yakoranye na Keza Naira Maito Bertra wamamaye nyine nka Betray yasabye anakwa Keza Naira bari bamaze igihe kinini bakundana mu bukwe bivuga ko bwanafatirwagamo amashusho icyo gihe y'indirimbo y'uyu muhanzi n'ubukwe bwabereye igikondo mu mujyi wa Kigali ahitwa 248 Events bwasusurukijwe n'umuhanzi Cyusa Ibrahim wamenyekanye mu muziki gakondo wibanda kuri gakondo nyarwanda nyine amakuru rero icyo gihe avuga ko Betray na Keza Naira bari bamaze igihe bakundana gusa ngo bari barahisemo kugira ibanga urukundo rwabo kugeza mu mpeshyi 2022 ubwo batangiraga kugaragariza aba bakurikira ku mbuga nkoranyambaga umwe mu bagize muri ubu bukwe avuga ko gufata amashusho ngo byari bigushijwe kubera amabwiriza yashyizweho wabigerageje ngo yabwiye ko hari gufatirwamo amashusho y'indirimbo y'uyu muraperi umuraperi Bertram Heto wize Betray akaba ari mu batangije injyana ya Kenya Trap akaba ari n'umwe kandi mu baraperi bari bamaze kuzamura izina ryabo hano mu Rwanda Betray rero akaba yarakoze ubukwe mbere y'uko akora igitaramo kimurika Extreme Prayer cyangwa se EP yise For Life giteganyijwe cyari giteganyijwe kuwa 16 Werurwe muri 2023 kuri Institut Français de Kigali Betray rero akaba yaramaze kugira album eshatu zirimo Nyamirambo agace yakuriyemo 2014 yasohoye muri 2019 n'umuheto wa mbere yasohoye muri 2020 izi zikiyongeraho EP yise Shwida yasohoye muri 2020 ubukwe bwabo rero buri mu bwavugishije abantu benshi cyane kubera ko Betray n'umutari cyane ariko utuje ku buryo amakuru yadakunda kumenyekana cyane ubukwe bwabo bwamenyekanye bwegereje kuba bituma rero abantu batangira kubuvugaho ariko kuba bwari bwanitabiriye n'ibyamamare bitandukanye nabyo ni bimwe mu byatumye bugarukwaho cyane ni ibintu kandi byanakomeje kuvugwa nyuma yaho nk'aho nyuma y'amezi ane gusa barushinze bahise babyara imfura nabyo byongera gutuma couple yabigarukaho ku mbuga nkoranyambaga mbese nyine umwaka wose navuga ko bawufashe barimo bagarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga yaba ku bukwe ndetse na famiye yabo muri rusange mu kanya gatoya ni ku mwanya wa kabiri ntuge kure
ikaze cyane rero ku mwanya wa kabiri w'ubukwe bw'abastari nyarwanda bwavuzwe cyane n'ubukwe bwa Prince Kid ubwo yashyingiranwaga na Iradukunda Elsa Ishimwe Dieudonne nyine uzwi nka Prince Kid yashyingiranwe na Iradukunda Elsa wabaye Nyampinga w'u Rwanda mu 2017 ino ni impamvu yonyine ituma aba bombi bagarukaho yaba Prince Kid yari azwi cyane mu myidagaduro nyarwanda yabayeho umuhanzi ariko nyuma aza kwinjira mu bijyanye no gutegura no gutunganya marushanwa y'ubwiza nibiro rero byitabiriwe n'ibyamamare bitandukanye mu Rwanda byabereye ku Ntare Conference Arena iri Rusororo mu mujyi wa Kigali ibirori byari binogeye ijisho ubona akanyamuneza amakanyamuneza rwose ari kose abakuba butashye ndetse n'abataraho bwabereye Prince Kid yari yagaragiwe na Mushyoma Joseph wamamaye nka Bubu mu gihe Reverend Pasteur Alain Numa ariwe wafashije guhamya isezerano ryabo imbere y'Imana muri Shiloh Prayer Mountain Church ibirori byaje bikurikira ibyabere mu busitani bwa Jaria Hall and Garden iri Kabuga kuwa 31 Kanama 2023 umuhango wo gusaba no gukwa abaye nyuma yo gusezerana imbere y'amategeko kuwa 2 Werurwe muri 2023 mu murenge wa Rusororo mu karere ka Gasabo nubwo rero butashye nyuma y'amakuru yavuzwe ko bwasubitswe nyuma y'ubushinjacyaha bushurira icyemezo cyo kugira umwere Ishimwe Dieudonne wari umaze iminsi mike yanyine agizwe umwere ku byaha yaregwaga ariko ubushinjacyaha bukaba bwaraje kumujuririra ndetse mu rukiko rw'ubujurire aho bajuriye rukaba rwarategetse ko Ishimwe Dieudonne afungwa imyaka 5 niba nibuka neza ibirori rero byari bitegerezanyijwe amatsiko na benshi dore ko inkuru y'urukundo rwa Iradukunda Elsa iri muzagarutsweho cyane muri 2022 irakurikira yambukiranya no muri 2023 byari bikigarukwaho kuri ubu ngubu bivuga ko aba bombi bari hanze y'igihugu urukundo rwabo rero ni inkuru ndende abantu bamwe babagiranye kandi nubona Juliet wamamaye cyane mu bijyanye n'urukundo kanya gato ndaje tureba ku mwanya wa mbere w'ubukwe nyarwanda cyangwa se nyine bw'abastari nyarwanda bwavuzwe cyane muri mwaka 2023 ni ubukwe bwa The Ben cyangwa se Mugisha Benjamin na Uwicyeza Pamela aba bombi barazwi cyane mu myidagaduro nyarwanda bamamaye mu ngeri zitandukanye ariko zose z'imyidagaduro Mugisha Benjamin cyangwa se The Ben akaba ari umuhanzi umaze kugera ku rwego mpuzamahanga kubera ko umuziki we uzwi mu Rwanda no hanze ndetse yanawukoreyeho muri Amerika ari naho yari yarimukiye mu gihe kinini gitambutse yakoranye ubukwe rero na Uwicyeza Pamela nawe utoroshye mu myidagaduro nyarwanda kubera ko yahatanye mu irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda mu 2019 ariko aza gutitiza benshi kubera ubwiza bwe nubwo bitamuhiriye ko yegukana iri kamba n'umukobwa rero uzwi cyane nawe mu myidagaduro aho yagiye yifashishwa na sosiyete zitandukanye mu kuzamamariza ibintu bitandukanye yaje rero gukundana na The Ben inkuru yabo y'urukundo nayo twayigaruka ukwayo kuko n'indi nkuru yo kubara ariko icyo turimo tuvuga ni ubukwe bwabo bwavugishije abantu ni ubukwe bwatangiye kuvugisha abantu haburi igihe kirekire ngo bube kubera ko byatangajwe mbere ndetse hagiye habamo intera nini navuga ko gusezerana kwabo mu mategeko byabaye mu mwaka wari wabanje 2022 muri uyu mwaka utambutse 2023 bagira batya biyemeza kurushinga ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa 12 nibwo habaye ubukwe bwo gusaba no gukwa uyu nguyu Pamela ndetse cyanasohoka indirimbo nayo yavugishije abantu igaragaramo amashusho y'uyu nguyu Pamela n'indirimbo yise ni Forever ya The Ben yagarutsweho cyane kubera ko amagambo ayirimo byumvikana ko yari yarayageneye Pamela
ariko mu byatumye ukwe bwa uvuga cyane uretse kuba bombara abastar harimo nko kuba ari ukwe bwa ari kuzabera ahantu heze cyane muri convention center mbere yaho rero yuko baba bashyizeho urubuga abantu ngo bashobora kwishyura amafaranga atari makeya byavuga ko ari amadolari 50 kugira ngo abantu bazabashe kubikirana mu buryo bw'iyakure no kuvuga ngo atari mbona nkubone mbese nyine batahari amadolari 50 rero yaje gutuma na mafaranga y'u Rwanda arenga 60 bikaba byaratumye abantu benshi babivugaho nyuma rero aza kugabanywa ariko yaniyongeraho kuba ari ubukwe bwagaragayemo amafaranga noneho nyuma y'uko biba ubaye ubukwe bwagaragaye ko buteguye neza imodoka zigitangaza zirimo n'imwenge ishobora kubigura miliyari y'amafaranga y'u Rwanda ibyo byose byatumye abantu bakitira kuba rero The Ben yarongeye kugaragaza ko ari umustar ni bimwe mu byatumye rwose ubukwe bwe bugarukwaho kuko bwanitabira n'ibyamamare bitandukanye ariko harimo n'abatarahageze n'ibyo turababwira impamvu yabyo ariko icyatumye cyane ubukwe bunavugwaho uzi ko bombara abastar nini y'imyaka barushanwa The Ben bivugwa ko arusha Pamela imyaka 13 abandi bakavuga ko ngari intera ndende ariko nyine ngo urukundo ari urukundo abandi niko bahita bavuga ko ibyo ngibyo bidakwiriye kuba ikibazo bidakwiriye no kuba imbogamizi ni impamvu nyinshi cyane zavuzwe kuri ubwo bukwe bizatuma bivuga ko ari n'ubukwe rwose bwa mbere binagoranye ko n'undi ugereranya nabwo mu buheruka kuba rwose n'ubukwe bwitabiriwe n'abantu mu ngeri zitandukanye birimo abo mu myidagaduro n'abandi mu bari bateganyijwe ko bazabwitabiramo harimo na Meddy ufatwa nk'umuvandimwe wa The Ben avuga ko yagize inzozi yaboneka yakagenewe ubutumwa The Ben na Pamela ibintu byasusurukijwe mu buryo bwa Kinyarwanda aho itorero Inganzo nari ryabyinnye rinaririmbira abageni n'abashyitsi abahanzi bagezweho muri iyi minsi nka Chris Easy, Shemi na Wakama batunguye The Ben na Pamela babaririmbira arahira imaze imyaka 10 igiye hanze n'indirimbo ya The Ben n'ubundi yakoranye na Liza Kamikazi wanatashye ubu bukwe Meddy utarahabonetse rero yatanze ubutumwa mu mashusho avuga ko bitamukundiye kuhagera kubera impamvu zinyuranye atakabazi n'ibindi bitandukanye byatumye ntaboneka The Ben na Pamela turabashyigikiye mbifurije kugira ubukwe bwiza urukundo ruzabe rwinshi Imana izabahe umugisha muhanzi wo muri Tanzania Diamond Platnumz nawe n'umwe mu bari bateganyijwe ko bagaragara mu bukwe bukwe yifurije The Ben na Pamela kuzagira urugo rwiza no kwibaruka mu bandi bamwifurije urugo rwiza harimo Meddy Impose wasobanuye ko amaze imyaka myinshi ari inshuti na The Ben na Pamela n'abandi benshi cyane ibyo ubukwe ibyo tuzabigarukaho byihariye kubera ko ni inkuru nyinshi cyane zo kubivugaho arimo nko kuba mama wa The Ben yabahaye impano ya Bibiliya nabyo byatumye bigarukaho cyane ndabashimiye nitwa Brix Nyirishyirwe turashimiye ko mu kurikira The Trending 250 tuzasubire mu nkuru zindi zizaba zigezweho ubutaha umwaka muzawurye ntuzabarye cao cao.